Dumnezeu. Subscribe. Dumnezeu. Subscribe. Ndabasuhuje bakunzi ba Dumnezeu YouTube channel. Uyu munsi mfite umwanya muto cyane wo kuvuga, hanyuma rero ngiye kubabwira ku yindi platform ishobora kubyara amafaranga. Ngiye kubabwira kuri business ishobora kubyara amafaranga. Maze iminsi mbabwira kuri Super X, bamwe mwarapinze eti murayireka na kazi kanyu yabyaye amafaranga, abayikoreye bo bameze neza. Nababwiye kuri Share Charge mwanga kujyamo, abayikoreye bameze neza. Mu minsi yashize nababwiye kuri za Nextera, mbabwira Spin to Money, mbabwira Task Oil, mbabwira New Wave, mbabwira n'izindi nyinshi cyane. Umuntu wese twagiye dutangirana yagiye abona amafaranga. Kano kanya rero umuntu uri ufite gahunda turatangirana, utafite gahunda ntago turi butangirane. Nuko nguko ngiye byanzuye nkanze kuri WhatsApp kubera ko umuntu uyimpaye ayimpaye kuri WhatsApp. Nuko uvuga ngo iyo platform umuntu uyimpaye ayimpaye kuri WhatsApp niyo yiyingiye. Sindayireba, ikintu nakoze ni iki. Ikintu nakoze ni ugufata ino link yonyine nkayijyana muri Google hajya kuyigaho, hanyuma yuko maze kuyigaho nsanze nayo ishobora gutanga amafaranga kandi atari makeya. Nge rero ndayizeye, niba utayizeye n'akazi kawe. Dore uko bikorwa rero. Mfunguye ino platform, hanyuma nkimara kuyifungura wowe ugomba gusoma. Ukimara kuyifungura usanga hariho bonasi ya 25. Nuko uvuga ngo baraguha bonasi ya 25. Ayo baguha ntabwo wemerewe kuyabikura. No, ahubwo wemerewe kuyashora ukabikura inyungu zayo hamwe n'inyungu wavanye mu gutumira abantu. Dore rero ukuntu ibindi bigiye gukorwa. Hano rero ukuntu byifashe gutumira umuntu ni ubushake, kutamutumira ni ubundi bushake. Dore ayo gushora naya ngaya 25. Ku muntu wifuza gushora 25 wayashora, ku muntu yifuza kwinjira kuri aya y'ubuntu baguhaye, wakwinjira ukoresheje aya baguhaye, hanyuma watumira umuntu bakaguha aya ngaya 0.25, aya ngaya ni 200 y'amanyarwanda. Hanyuma rero ikindi, iyi promosiyo ikaba izarangira gihe ki? Dore igihe promosiyo izarangirira. Aya 25 bazayakuraho n'ubutara yakoresha n'akazi kawe, ibyo ngibyo ntibitureba. Iyi promosiyo izarangira ku itariki 10 z'uku kwezi turimo. Wibuke video nyikoze ku itariki enye. Kurikira video nuhumbyura homba. Muri video rero bakubwira iki? Bakubwira ko ayishoye bakungukira 3.2% byayo washoye muri iyi platform. Wibuke izi platform zose tuba tuzigiye zatangire, ariko ntitumenye igihe zizarangirira. Iyi platform imaze iminsi hagati y'iminsi 8 n'iminsi 5. Ushobora kuba imaze iminsi 5 cyangwa se iminsi 8 bitewe n'igihe ino platform bayilaunchingiye cyangwa se bayisohoreye. Hagati y'iminsi 8 n'iminsi 5 rero niyo ngiyo iminsi imaze. Igihe yakorewe rero ushobora kuba imaze iminsi hagati y'10 na 15 ikozwe, ariko abantu batari kuyikoresha. Kuba umuntu wa mbere yarayinjiyeho, umuntu wa mbere uyimazemo igihe kinini ayimazemo iminsi 5 cyangwa se 8. Kanda kuri sign up ubundi dukomeze. Ayo ni amakuru ya mbere y'ingenzi naguhaga. Bishatse kuvuga ngo utangiranye na business mu cyumweru cyayo cya mbere ufite amahirwe 99% byo kuyungukamo. Write your name, andika amazina yawe, njye banyita Dumnezeu. Ibyo ngibyo birahagije. Write nickname, hano kuri nickname ushobora gushyiraho irindi zina ufite. Kiri indi nickname yanjye ni Dumnezeu. Ushobora gushyiraho wenda hano hejuru amazina yawe Hakizimana Jean d'Amour, hano ushyiramo full name Hakizimana Jean d'Amour kuri nickname, wenda ugashyiramo akazina bakwita wenda Dumnezeu. Njye amazina yanjye ni Dumnezeu full stop. Hanyuma noneho nickname agahimbano banyita nanone ni Dumnezeu. Hano ugashyiramo email yawe. Email yanjye ni ingiyi. Oya ugashyiramo email itari yo. Iki kintu kiri hano kiri kukubangamira, iki ngiki ushobora kugikuramo kanze accept kitakivamo bikava mu nzira, hanyuma ugakomeza ibindi byawe. Ni ukuvuga ngo hano email uyishyiramo, hano naho ukayisubiramo, ugashyiramo password nanone ukongera ukayisubiramo. Email inshuro ebyiri na password inshuro ebyiri. Password rero sinayishyiramo mureba. Password nyishyizemo nanayisubizamo, ahangaho urahareka ubundi ugakanda hano handitse not robot, bakaverifyinga niba koko utari robot. Ibyo byose iyo birangiye uhita ukora iki? Bituza hano ugakanda kuri registration ubundi ugahita winjiramo. Ni ukuvuga ngo iyo washyizemo amazina yawe neza, password neza, email neza, bihita birangira. Wibuke password, ujye wibuka ushyiramo password ikomeye. Password igizwe n'inyuguti nkuru, inyuguti ntoya ndetse n'imibare, cyangwa ngo ugashyiraho n'ikimenyetso. Iyo niyo password ikomeye. Hano rero barambwiye bati aka gatangazo nakabasomeye mu kanya ndi kubabwira yuko baguha 25 y'ubuntu, kandi buri muntu wese utumiye kuri level ya mbere bakaguha 0.25. Ubwo wenda hari level ya kabiri ntayirimo, cyangwa level ya gatatu ntayirimo, cyangwa level ya kane ntayirimo. Dore ibindi biri munsi ukuntu biba byifashe. Dore ni ibingibi. Iyi ni dashboard yanjye. Ayo nashoye ntayo, ayo nabikuje ntayo, bonus bampaye ni 25 ngaya ahita hari. Hanyuma rero byose hamwe totali ya byose yayo nabikije ntayo, totali yayo nabikuye ntayo, totali yayo nashoye nakoreye deposit ntayo nigeze nshyiraho, totali y'inyungu ntayo, nibwo nyifungura totali ya buri kimwe cyose cy'abantu nashyizemo ntayo. Hano nta na kimwe. Hano rero bagahita bambwira ngo affiliate program, kwa kundi ugenda utumira umuntu, ntabyo mfiteho zero. Iyi platform ntuyipinge, yinjiremo ubundi wewe witurize. Niba ushaka gutumira umuntu rero hituza ukore copy ino link. Ino link numara kuyikora copy, ubu yabaye copied. Ngira ngo muri kubona akantu kanditseho copied hano hasi, copied.
hanyuma nurangiza ukupe telefone yawe ujye kuri WhatsApp nawe yohereza umuntu umubwira uti iyi niyo link yanjye. Iyi platform rero ibikuza gute? Benshi baba bibaza se ubikuriza subscribe kuri mobile money ubikuriza hehe? Dore ahantu ubikuriza, uraza ugakanda hano kuri aka kamenyetso ko hejuru. Wibuke iyi platform nanjye nibwo nyifungura, sinzi ngo mwimbere hasahate, ariko uko bigaragara aha niho bashorera, aha niho babikuriza, aha niho batangirira gushora. Ukuvuga ngo deposit, aha ngaha ushyiraho amafaranga uciye hano kuri deposit. Wibuke iyo uciye amafaranga hano uciye kuri deposit ihita ujya kuri start investing, ugashyira ugahitamo bitewe n'ayo ufiteho. Hano bakakwereka ibyo washoye, hano bakakwereka ibyagiye byinjira cyangwa binasohoka, aha bakakwereka abantu ufitemo, hano bakakwereka ibintu bijyanye na promotion, aho ukajya muri settings zayo. Settings zayo rero nanjye nibwo nyifungura, nizo nkanzeho sinzi ukuntu bisa. Settings zayo ni ukuvuga ngo iyi ngiyi niba muzi platform bitaga Next Era, iyitwaga Next Era bije bisa bya ntago bisa ariko byenda gusa. Kandi wibuke Next Era yatanze amafaranga ku bantu bayigiyemo bwa mbere. Niba uri igipingayi, niba ukunda gupinga, I'm sorry, ngendemera. No kuvuga ngo hano ubikuza bitewe nibyo ufite. Hano rero hari ama wallet ushobora gukoresha, ushobora gukoresha Binance, ushobora gukoresha Coinbase, ushobora gukoresha FTX, ushobora gukoresha Trust Wallet, ushobora gukoresha MetaMask, ushobora gukoresha SuperX. Ubika unabikuza. Byo byose izo wallet zose zakora. Wowe utazi Binance, utazi SuperX, utazi Coinbase, utazi Trust Wallet, urambabaje kuko ya mahirwe yagucitse. Iyi platform rero uyiteho uyirebe. Ubutaha noneho nkweretse ko bafungura account. Ubutaha hano ikintu cyo gukora ni ikintu gutumira umuntu nibura ugatumira mugenzi wawe cyangwa se ugashyiraho amafaranga ugashora ayawe. Dore uko bashyiraho amafaranga, uraza hano ugakanda kuri deposit ugashyiraho amafaranga yawe ku giti cyawe. Wamara gukanda kuri deposit ucunge neza ugahitamo ushaka gushora mu biki. Wende niba ushaka gushora ukoresheje amatironi cyangwa amatrx ariyo yaya ngaya ukayakandaho. Wamara kuyakandaho ukaza hano munsi urabona ko 25 ari yarimo, bivuze ko ari nayo make. Dore byanditseho the minimum deposit amount is 25 USDT. Hano ukayatuza ugashora 25. Ubuse nshore murebe ukuntu 25 mu matrx bayashora. Nisamo gushora na trx. Ndaje nkanze hano handitse deposit. Nimara gukanda deposit ucunge neza ukuntu bashora. Nimara gukanda deposit bampaye wallet address yabo. Iyi wallet address yabo wibuka make yo gushora ni 20, nge nzabitangira nge nshora mbere. Ugomba gushora ya ngaya ukurikira ukuntu bashora 405 y'ama TRX. Hanyuma andi wa wallet address yabo ni iyingiyi. Ikintu ugiye gukora ni kinoneho kurikira uko bashora 25 nta gara amafaranga menshi. Nkanze hano handitse copy ndayikanze. Hanyuma maze gukanda copy banyeretse copy ngirango urabibonye. Hanyuma ubwo banyeretse copy ndasubira inyuma nge muri wallet yanjye nko muri trust wallet wenda n'urugero kuko nge nshaka gukoresha FTX niho mfite amafaranga niyo mpisemo. Maze gukora kuri tirone hano rero ndaje nje gukopia amafaranga. Wibuke aya mafaranga baguhaye ugomba kuyakorera copy akaba copied ugasubira inyuma nkopi y'amafaranga ukaza ukayapestingamo hano muri amount bisanzwe bitewe n'icyo ukoresha. Warangiza ugasubira inyuma ukaza ugakorera copy wallet address yabo. Wibuke dore ngiyi wallet address yabo. Ibyo byose ukabikora mu gihe kitarenze iminota 50 na baguhaye ugwa baguhaye isaha. Ukaza ugakora copy wallet address yabo. Nyikoreye copy ndaje nyipestinzemo hano uri kubibona. Hanyuma noneho ikintu mfite no gukora ni iki hano. FTX abantu bayitunze barabizi, basaba verification kandi verification ni bari code. Ubu ngubu ngiye kohereza, narangiza ubundi ndaza hano mpite nkora withdraw. Iyo withdraw rero maze gukora amafaranga ucunge neza arahita agenda. No kuvuga ngo amafaranga aragiye withdraw ndayikoze okay sent ngirango urabibona ko amafaranga agiye. Hanyuma rero ninza kureba ko koko yagiye neza ndatanze ndebe niba yagiye. Abantu bafite Binance yenda gusa n'iyi ngigi. Ano ufite Binance yenda gusa na FTX kandi ikenda gusa na yenda gusa na SuperX. Rero abantu bafite Binance utu tuntu ngirango bari kutubona neza cyane. Urabona ko habura gakiyango agende, namara kugerayo rero hano barahita bambira senti. Abakingira senti abugaraba yagize ukoresha Trust Wallet nawe amafaranga giye barabikubwira. Ukoresha Coinbase nawe amafaranga barabikubwira. Ukoresha SuperX nawe amafaranga barabikubwira. Ucunge neza. Noneho iyo umaze kwishyura amafaranga akahagera urabona utu tuntu bahita bakubwira bati hano hejuru bahita babyandikaho ubundi gisoma utuntu ariko ntukirwe wigora. Bahita bakubwira ngo has been placed successfully your order. Order wari watanze yaciyemo neza cyane, aya ngaya yagezeho. Hanyuma noneho munsi cyane baba bakubwiye utu tujambo
mbere yo kugira ikindi kintu ukora. Baba kubwiye ngo ntago biri bucemo ni wohereza ibindi bintu bitari TRX. Kubera ko nge nahisemo TRX kuko arizo nari mfite. Hanyuma noneho ngo your balance from will be to the ibingibi. Uchunge neza rika nsubira inyuma rimwe, uchunge neza, nsubira inyuma ubu ngiye kuza inyuma, urabona ko value nezo. Subscribe. Balance mfiteho 25 ariyo nkizeho, mane ntukange gushora. Reka kandi hano nkanze hano mu nguni, ucunge video yanjye neza arabantu bambwiye ngo video zanjye ziba zisobanutse, yego zirasobanutse nyine none se nabyenzana. Hano ndahakanze. Nkimara kuhakanda noneho reka nsubire kuri dashboard, ucunga neza hano kuri dashboard, ngiye kuri dashboard. Ucunge neza hanyuma dashboard yanjye bari kunyereka balance 20. Hanyuma rero iyo ushaka ujya muri Telegram channel yabo, iyo ushaka kwitukanda hano ukajya muri Telegram channel yabo. Umuntu udafite Telegram ari kumbabaza, umuntu udafite Telegram muri iminsi dore ubu ngumise nkanda hano handitse Telegram, mise nkanda handitse just now Telegram, just now Telegram, just now. Ucunge neza birikaraga binjana kuri Telegram, bafite abasubscriber 25,000 kandi ari bashyashya. Hanyuma rero ukanze hano join ubwo subscribings, ubwo ngeze muri Telegram yabo. Noneho muri Telegram yabo byose baba ari kubisobanura uko ibintu byifashe. Telegram yaho byose babi gusobanurwa 100%. Ucunge neza 150,000 by'abantu byafunguye account ya kuri website bita Virali Limited, bafungeho account. Hanyuma noneho ibi ayangaya nanone ayangaya na abantu ba joininze Telegram channel. Nuko uvuga aba joininze Telegram channel ni nabantu 25,000. Hanyuma noneho abafunguye account kuri uru rubuga ni 150,000. Bivuze ngo kugira ngo bigenze neza nahanga mwese mwagakwiye kujoininga Telegram channel yabo bintu bikagenda neza. Nongeye kubibutsa ko hari utuntu njye nshisha kuri Telegram channel yanjye, nange wagenda ukaje utureba tuba ari ubwenge cyane. Iyi Telegram yabo rero irabisobanura, reka mbanze ngusobanure kamwe muri two ubanze wumve ukuntu Telegram ibirenze. Alright, dore bya bindi nakubwiraga nti imaze iminsi 8 nibura, dore ni ibingibi. Nuko uvuga ngo yabaye launched kuri 27, nibwo yagezeho buri muntu wese, umuntu wa mbere yagiyemo ku itariki 27. Bishatse kuvuga ngo imaze iminsi 8. Man, akantu kamaze iminsi 8 nubwo akajyemo kakamaramo kwezi kumwe, waba waragaruje yawe ndetse waranungutse. Ahubwo ikibazo ni ukujyamo ukanga gushora, uvuga ngo se ubu barabikuza, ngo se ubu bigenda bite. Ubuse ngiye ko nshuya yanjye 25,000 kandi ntazi ko babikuza. Ubuse singaya muri notification bampaye kuri email, singaya amaterex 405, amaterex 405 z'ibifaranga birimo, singaya hano amaterex 405 ni 25,000 by'amanyarwanda, uri kumva? Dore ngaya none se kuki ngenya shoye nizeye ko nzabikuza. Ubundi platform uyirebesha ijisho ugashyira mu gaciro ukajya no kuri Google ugakora search, nasanze platform izamara igihe kirenga ukwezi kumwe 3-4 kandi ishobora kumara amezi 3 ntibindeba n'ubwamara biri ntibindeba n'ubwamara kumwe naba naragarushe. Nawe uramutse ugiyemo kano kanya ugashora utitaye ngo ndategeza ngo dumeza abanza bikuze, yego nzabikuzana nabyerekana muri video ariko buri gutuma mwanya wawe. Alright, reka nsubire kuri platform, nsubiye kuri platform yabo. Hanyuma rero kureba ibindi bintu ukuntu byifashe, then noneho ahandi hari hari amazero hatangiye kuzamo 25 balance fitemo 25, hanyuma sindabikura, hanyuma balance nabwo ya bonus nabwo ni 25, nibindi munsi nuko nko byifashe. Hanyuma rero aka kantu kari referral link sinzi ukuntu haje abantu babiri, niba amaze gutumira abantu babiri simbizi kandi nta muntu ndazana referral link sinzi ukuntu kano kantu kajeho kabiri. Platform ni nshyashya nanjye sindayimenya neza 100%, niyo mpamvu kari akantu nanjye karanshanze sinzi ukuntu kaje. Sinzi ukuntu kaje kari aka referral link k'abantu babiri. Ni ukuvuga ngo ubutaha nzakora indi video noneho mbereka uko babikura. Ikindi kintu nzakora video mbereka, nzabereka ikihe kintu kindi, ubwo wanyandikira muri comment ukambwira uti dukore video utwereka wenda ibindi, reka ngerageze nge kubikura amafaranga turebe ukuntu byifashe. Wenda nsome nk'amategeko n'amabwiriza, ni ukuvuga ngo iyo ugiye kubikura barakubwira ngo dore ubutaha ibyo nzakoraho, the minimum withdraw amount is 10, amacyo yo kubikura ni 10, hanyuma commission ni 3.5, hanyuma ubwo ayo baguha ku bantu watumiye babikuye ni 3.5%. To withdraw funds add your wallet address on your profile, kuvuga ngo urabanza ukajya muri profile ukashyiramo wallet address yawe. Withdraw of funds takes from 1 to 24 hours, kuvuga ngo withdraw kugira ngo amafaranga kugereho bisaba igihe kitageze ku masaha 28. Ni kuvuga ngo withdraw balance ushaka kubikura uraza wenda nkaha ngaho ushaka ko azajya kugeraho muri Tiron. Urabanza ukakanda kuri ya withdraw ukabona ya mategeko n'amabwiriza, wamara kuyabona ukayituza hano noneho ugasaba ko bayaguha ukahakanda, wamara kuhakanda ukaza hano
ukaza hano ugahita ubikura. Hanyuma rero iyo ubikuye ahita kugeraho. Mbere ya byose rero uba warashyizemo address yawe muri settings. Nkanze hari hejuru muri settings naho niko bahita. Hanyuma ndamanutse munsi mpisema ahantu handika settings, reba ukuntu ushyiramo wallet yawe bazakwishyuriraho. Ino video utayirebye byose rega ntacyo wamenya, mujye mureka namwe mujye mureba video. Hanyuma rero ukanze settings bakubwira ngo withdraw wallet. Ukanze settings uraza hano uhisemo Tironi, ukanze kuri Tironi ukubye telefone yawe ugiye kuzana wallet address ya Tironi. Nge nakubwiye nkoresha FTX ariko chat na nakoresha Trust Wallet n'izindi zose. Hano kuko ariho mfite amafaranga ni naho nshaka ko amafaranga ajya. Naho nshaka ko amafaranga ajya ndakanda kuri deposit kuko nshaka kuyabikaho hano. Hanyuma abantu wallet address yanjye nibamara kumpa wallet address yanjye ya Tironi hanyuma nje kuyitanga. Nsubireyo nje kuyitanga, urebe ino video neza, ufata wallet address yawe wayikura muri Binance, wayikura muri Trust Wallet, wayikura kuri FTX. Ntumbaze akugafata wallet address yawe y'ikintu wifuza za kubikurizamo akaba ari cyo shyiraho. Nge nahisemo Tironi, we wahitamo Bitcoin, wahitamo USDT, wahitamo biki byose bitewe naho ushaka kuyashyira. Nge mpisemo Tironi nyishyizemo, maze gushyiramo Tironi ndamanutse munsi nkanda save. Ino video niba uyirebye neza ndabizi neza urabimenye kandi ukuyemo ubwenge ibintu bifatika. Ubutaha rero nzabereka video imajije gukuramo inyungu y'uwa payment details have been successfully updated. Ni ukuvuga ngo byabaye updated. Ikintu rero ngiye kubona ni iki, nuko umunsi nzashaka kubikuza nzabikuza. Noneho urareba ntago birarangira, ukurikire neza. Hano baratubwiye ngo nta investment plan nimwe dufite. Ni ukuvuga ngo ukurikire neza, twakoze deposit ariko ntago twakoze start investing. Aka kantu ngira ngo buri wese arakumva, ahantu niho biri gupfira. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ushore wafashe wa mafaranga ku mufuka wawe uyashyira kuri platform zabo wayarambitseho, ariko noneho kugira ngo ushore ukanda hano handitse start investing. Nkanze kuri start investing urebe neza, bari kuhita bamereza plan nyinshi zitandukanye. Dore ngizi zose bari kumbwira bati ari subscribe ati investing plan barampa 3.2% ku ijana byayo nashoye, bivuze ngo buri nyuma y'amasaha 2 hano barambwira ayo ngize ayo nzajya mfata ku munsi barambwira yariyo, bikumva ayo nzasoza mfite barambwira yariyo. Ucunge neza deposit for 55 days bizamara iminsi 55 biba bitaye agaciro. Nzaba mfite 48 nashoye 25, ubwo nzaba nungutse amadolari 19 yose mu gihe cy'iminsi 25 muri aka kantu konyine. Hanyuma abantu nzajya ntumira burumwe, sorry, ni ukuvuga ngo nzaba nungutse amadolari 19 kuko bizamara iminsi 55. Iyi plan naguze izamara iminsi 55. Muri iyi minsi 55 ino plan izamara, nzaba nungutsemo amadolari 19 muri plan. Guteranyaho amafaranga nzaba natumiyemo abantu, birumvikana buri muntu bazajya bamumpaho 0.25 bishatse kuvuga ngo ni 250 y'amanyarwanda buri muntu ntumiye. Naho ibyo bidahagije bampereze amafaranga 25. Hano rero kwinjira ni ubuntu, ntacyo bagusaba. Kwinjira ni ubuntu ariko wanashora, wakwinjira ukoresheje ariya cyangwa se ugashora yawe, ibintu ni bibiri. Wakwinjira ukoresheje ayo baguhaye cyangwa se ugashora yawe. Gushora yawe rero nibyo sawa. Hanyuma rero utu tuntu twose nitwo bagendaga bambwira, ni 3.2% byayo washoye. Niba washoye 25 ukurikire neza, urafata 25 ukube 3.2%. Nurangiza ugabanye ijana uraza kubona 0.18 bya buri munsi, bishatse kuvuga ngo buri munsi uzajya winjiza 800, uzajya wakira amafaranga 800 mu 2025 washoye, uzajya winjiza amafaranga 800 mu 2025 washoye, nta kintu na kimwe wakoze cyangwa se uje uyinjiza hanyuma noneho wanashoye cyangwa se ushore ayabo baguhaye. Dore ngere ibintu byifashe uku nguku, ucunge neza aha niho ruzingiye. Investment balance ayo nge nishore ku giti cyanjye ni 25. Bonus balance ayabo nayo ni 25. Hano hambere haranditse hati open from investment balance, uri kumva wowe ushora ukoresheje investment balance, cyangwa se hano ha kabiri haranditse ngo open from bonus balance, ni ukuvuga ngo ushora iyo ushaka. Hano ndayafite n'aha ndayafite, wowe ushobora kuba uyafite hano niba utashyizeho amafaranga, ariko njye nayashyizeho hose. Kurikira neza video wana, kurikira neza video, cunga neza. Dore ngiye kuntu mbigenjeje, mpisemo aka ngaka nshore aya ngaya. Ubu ngiye gushora aya ngaya, hanze pay now. Cunge neza, hanze pay now,
cunga neza birikaraze birikaraze dore ngo ibintu no kuntu byose bizajya bigenda bimwe byose nagusobanuriye cyangwa byose nagusobanuriye dore uko bizajya bigenda ni ibi ngibi my investment plan urabona ko mise nsigarana 00 ucunge neza kora ko ndi gukoresha telefone agatabro kabaye gato ariko ninzuminga nashyize ku rwego rwa machine bareta babimpa bambwe n'igizarangirira cunga neza wa nubwo video ari ndende ariko yereba yose sorry barambira igihe byose bizarangirira nuko bizaba bikora dore ngibi byose aka gataburura gasoma neza cyane kuko aka ngaka bakabwira ko plan yawe baguha gatatu n'ibice 2% mu gihe cy'iminsi 55 ayo gushora na yangaya hanyuma rero profit ya buri munsi naka ngaka mu gihe cy'iminsi 55 n'ubundi hanyuma yo buri saha ukajyubona yangaya hanyuma noneho current profit ayo mfite ubu ni zero kuko nibwo nkishora ntagaraza hanyuma noneho ucunge neza hano next profit time hanyuma nuko nesti profit time ikindi gihe inyungu izazira ni iki ngiki byose bizarangira kuri 28 z'ukwezi kwa 11 2022 8:22 nibwo byose nkoze bizarangira full stop ngibyo nuko nkuko byifashe kano kanya rero kankore back subira inyuma ngiye no kuya bonus hanyuma turebe ukuntu byifashe aya ndayashoye habaye zero nsigiranye ya bonus aya bonus nayo rero nchatse naya show kanzenya showre kahabi nayo aya bonus nayo nyashyizeho ni 25 ucunge neza nayo ndayashoye dore ndayashoye hanzeho birikaraze dore nayo maze kuyashora ushatse kuvuga ngo tsiganye zero ku mpande zombi cunga neza dore ngaya noneho byose biriho sinzi niba uri kubona ino video neza urabona njye nkoresha telefone none nyishyize ku rwego rwa machine niyo mpamvu twise tubona ibi ngibi ayo kuinvestinga mfiteho zero ayo kubikura mfiteho zero bonus mfiteho zero kubera iki kubera ko maze kuyashora dore ngibi bishatse kuvuga ngo zero n'ibice 18 niyo nzajya mbona buri munsi tuyakubye kabiri kubera ko nashoye inshuro ebyiri nzajya mbona idorari rimwe n'ibice bitandatu bya buri munsi iyi ni ya promotion izarangira ni ukuvuga ngo ibi nibyo nikoreye hanyuma iyi ni ya promotion izarangira ku itariki 10 kandi tukaba turi kurenye bivuze ngo haburi iminsi mike cyane fatirana ushore kwinjira ku buntu sisabo cyangwa winjire ku buntu nabwo nta kibazo sinibindeba mushaka winjira ku buntu mwakoze kureba video rero ndabashimiye ndakubiza gukora subscribe nyaboneka niba utarayikora hanyuma rero amakuru yo nakagaruka iby'ubwenge urabisanga kuri channel ya Telegram ya Dumezo naho utaha ndagushimiye Dumezo subscribe.